ukiha ya basi. Tutanjanyano inchamachi. Tutanjanyi naba wakoga wenye shuri. Uzikona sibi nchuri ya shanuzos. Hano bada hapa sikwako. Tukaruke kuri za nyishamba hako ni ujisi tukwara hivoye. Mwuzo kushaka kureba kanu kata sawano ye. Wajia wanga wa mwuzi. Mi komenti. Kareba link. Wakanda subscribe. Like. Na komenti. Tutanjanyi saga soja zidiche cha kabili. Aho twagarukiye mwiza sibyo ni utanga urugero nimushaka mundi iyo utanga urugero kabagi kubisaho guhambira agati twe no gushigira namwe mukubiteye igipara ni uko uko biba bigomba kugenda kandi ku muntu w'umuyobozi uvuga urabizi ngo kubinanga urugero mbere kinyeshuri amashuri nizi nayageza azashyira ibyo ashaka ubuze umunyeshuri arakiga igira hano imbere neza ariko hano directeri yawe nibibazo Nawe nuva gusenya. Utudukote netwa turimo gukonga. Abarange bamukura mikoze nyagasa. Yakunsebye imbere y'umwana koko? Ati kuko urimo kunsebye imbere y'umwana koko. Agari byari ko. Nyamara uyu numwe amukura ntagari Tangije ikote urebe umwambaro wa karuvati urangije wabyambika wa munyeshuri umusebya turajya hehe Kano ndesha nawe cicikaho ngaho cyane wagikubise n'ikote rya diregiteri arangije akuramo imbunda nimba agiye kumurasa cyangwa ugenda arangije bigenda gutya ubundi inshuti ya diregiteri oya diregiteri ntabyo kuba inshuti ya diregiteri abadiregiteri aba ari nyatsimana ubu ugiye kuzajya ubwira abanyeshuri bogoshe wotogoshe sibyo wotogoshe master si ko bizagiye bigenda se subaye diregiteri ntubibona ubwira abanyeshuri kwa mbere inkweto z'umukara wowe wambaye iz'umuhondo utahe iz'ubururu rero iyo uri diregiteri urumva utanga urugero Ugomba kuba intangarugero. Mumureke agende ma. Abadiregiteri baba baratumenyereye. Reka tubikosoreho. Tubikosoreho. Baraca. Baraca. Tugaruka ku nino. Abandi basore. Bicaye hano hakurya. Hafi ya rya shyamba. Ok, ntari byo atanago bindeba ahubwo mbwira kameze gute nyine ni boro ntago ari application byandi bya umuntu wakubita boro ukazana ibintu bye by'ubunanga mbwira nyagakore karinjiza se ari mu mafaranga ni link baguha ubore ya applying iyo wabaye selected hano barimo kufasha ibintu bijyanye na kazi ya visa ugeze hanze muri Qatar ufite inzu yo kubamo uri kumva ufite na gukora abasore nyine ni ibyo ngibyo abiri arangije banze barabonye za nyishyamba siko twinjiriwe zinyishyamba wibwe ziriyenza ziriyenza nicaye hano nk'abandi bro nicaye hano nk'abandi mwajize kudufata si mwicaye se twe tukaba duhagaze ahuye ngo ziriyenza kandi nari akarokasiyo keza niyo mpamvu tukaba tuyicaye rokasiyo ngo rokasiyo twari dutegereje abana aha ngaha rwose ni iki Se mwayibonye se? Arayibonye. Okay, mutwishyure.
None se rukaso muza hano nago mutwishyure narise. Tumwishyure rukaso nyine rukaso z'ubuntu. Na rukaso z'ubuntu. Hano ni ku beach Miami. Hano ni ku beach Miami ku buryo uza kwicara. Abari no hasi. Ehehe. Arangije. Aticara hasi. Uyu muntu ari ku beach yicara hasi. Cyane zuruke. Hasi uruke neza man. Cyaje mu karuhuko se? Kintu cy'ambere nuko ushanga rapfuka ni cyubahiro. Simwaje mu karuhuko se? Uretse iyo kintu cy'ubahiro hano ni mu ruhuke neza. Baba kwobwa ni rusasa. Twibuke bari bari mu ishyamba bavuga ngo bajye kureba abahungu. Baraza. Bageza ngo barikanga. Bashaka gusubira inyuma. Mugaruke hano. Bashaka gusubira inyuma. Eh muze hano sha. Muze hano. Barangije fandi tinamwe muzi hano nibuke aba bahungu bari bategereje bano bakobwa gira vuba ukamase nabyo bari mpfukame ngo avuye timupfukame hasi reba kugusebya imbere ya sheri ibaze kugusebya imbere ya sheri cyane ikintu kiza kubafata ruto mbona batangiye kubihakana mbona bimwe bibaje kureba bari bitaye ataba ntabwo tubanze rikarikarikarikarikari barabihakanye ngura no mayinite bakwaka mayinite wajya ngura umwagent sigiye yarabaye umwagent wa MTN kuva ryari ukora akazi udahemberwa ku manda kuva ryari ukora akazi udahemberwa umuntu udahemberwa tubaburisha ibintu byo kugenda mwitirira abana hano barabirukanye barabakusha kugenda no nimwega simwega umuntu muzi mu mwaka mayinite ndabizi barabakunda bara bakobwa bara bahungu nibo bari mwari muje kureba barabihakana babihakanye nyine hano afande baramuhamagaye kuri matushe we kurote tizo nyama uziretse tinabonye izindi twagesha twagiye mukatesha nago mukigiye wanyu muyo muragi wanyu mugende sha ati nago mukigiye wanyu none mujyane sha tujye gukora kora nuko ngo uko kagenze hasigaye mwakoze kureba ubundi mukore like subscribe na comment ubundi reka tubashyigiremo behind the scene kuno byari bimeze ciao iwa na utaha ibintu ari wanene n'umusha kuri akandi ka filme kitwa mbaye kazi wakareba hano tundi twese ku mugore w'ishyano n'utundi twose iwa ibintu bikagenda fresh rero ciao ciao naho duhura indi munsi. Egera inyuma kugira ngo mwegere inyuma uyireka nuze kugira ngireke gutyo. Okay. Aba tipa ugira subira inyuma nyiri. Subira inyuma, musubira inyuma. Hano uranya uracyamfite? Eh, ndagufite guma aho baguma aho ngaho. Mujye muri mode manage kugenda. Action. Action. Coding. Coding. Na ora mwatingisha nyine byanyu. Action. Tuvugate subira indi. Ska chemistry yanyu. Subiramo. Ugi ibintu dusubira ibindi. Mode. Tuza. Action. Tuvuge dusubire ibindi. Siko chemistry yanyu yatsinze. Tuvuze twagiye. Mode. Tuza mu mutima. Mureba mu maso uri mugiye gukorana. Action. Action. Tuvuge dusubire ibindi. Siko chemistry yatsinze. Sha umva. Uriya mwarimu alagigi. Bekomeza uvuga ariko mama. Ugume hamwe. Ugume hamwe twagiye. Action. Tuvuge dusubire ibindi siko chemistry yatsinze. Umva.
nango wabyumva ni ramwari maragigira eh nabonye ari umufunga mutwe cyane usko nda n'ikintu wamumarira naki eh kandi action action.